Numuturirwa ugiye kubakwa mu buryo butangiza ibidukikije kandi bushobora guhangana n'imihindagurikire y'ikirere izaba ifite ibyiciro bibiri aho igice cy'amagorofa 28 kizagenerwa gukoreshwa nk'ibiro n'ikindi gice kigizwe na hoteli n'amacumbi kizaba gifite amagorofa 20. Niyo nyubako igiye kugira amagorofa menshi mu Rwanda kuko yari ifite menshi kuri ubu mujyi wa Kigali yagezaga kuri 20 gusa. Iyi nyubako yitezwe kuzaba imwe mu zigize ibyiza nyaburanga by'umujyi wa Kigali cyane ko igiye kwiyongera mu gice kiganjemo n'indi miturirwa itatse umujyi. Izubakwa mu kibanza kiri hagati y'umuturirwa wa Kigali City Hall, iya Eco Bank, Makuza Peace Plaza na Ubumwe Grand Hotel. Mark Archini ukuriye Equity Holding and Venture Capital yavuze ko iyi nyubako ishobora gukoreshwa mu buryo bwinshi. Usibye kuba yakoreshwa nk'ibiro cyangwa hoteli, ifite n'igice kizajya cyakira abantu bakabasha kwidagadura, hakabera ibikorwa birimo nko kumurika imideri n'ibindi. Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yashimye Equity Group, avuga ko uyu mushinga uri mu nyungu z'ahazaza abaturarwanda bo mutungo ukomeye w'igihugu. This project is also about the future of our people. Uyu mushinga urarebana n'ahazaza abaturage bacu kandi umutungo w'agaciro dufite nibo. Mu myaka myinshi ishize twatangije ubufatanye bufatika bwagize uruhare mu iterambere ryacu. Ndibwira ko bizaba kimwe kuri Kigali International Financial and Business Square. Mu myaka ishize twagize imikoranire yagize uruhare ku iterambere ryacu. Ntabwo nshidikanya ko ari nabyo bizaba kuri Kigali Financial Square. Turabashyigikiye kandi mudufate nk'abafatanyabikorwa bo kwizera. Ndavuga mwe bafatanyabikorwa mushora imari mu gihugu cyacu, muri twe cyangwa hamwe natwe. Umuyobozi mukuru wa Equity Group Dr. James Mwangi yavuze ko ubwo iki kigo cyashingwaga mu myaka 30 aricyo cyari gito mu mabanki muri Kenya kuko cyari ku mwanya wa 66 ari nawo wa nyuma mu gihugu. Uyu munsi kimaze kuba ikigo cy'amabanki cya mbere kinini muri Afrika y'Iburasirazuba no hagati urebye ku mutungo mbumbe kuko kigeze kuri miliyari 16 z'amadolari n'abakiriya miliyoni 17. Yavuze ko iki kigo cyakomeje kureba uko cyashimangira izina ryacyo ku isoko ari nako cyagura ubufatanye n'ibindi bigo bikomeye birimo ikigega cya banki y'isi gitera inkunga imishinga y'abikorera IFC. Dr. Mwangi yavuze ko bamaze guhamya ibikorwa byinshi mu Rwanda birimo inguzanyo zagiye zitangwa mu mishinga ikomeye nko kubaka Kigali Marriott Hotel, igihe kikaba kigeze ngo bongere ibikorwa. Muri ubwo buryo ngo bahisemo gushyigikira u Rwanda mu ntego rwihaye yo kuba igicumbi cya serivisi z'imari n'ubucuruzi binyuze mu gushyiraho ibikorwa remezo bishobora kwifashishwa. Biteganyijwe ko umushinga wo kubaka uwo muturirwa ugizwe n'inyubako ebyiri zijya gusa Twin Tower uzashyirwa mu bikorwa n'ikigo Equity Group Holdings PLC ari nacyo gifite Equity Bank, aho uzasoza mu mezi 28 utwaye amafaranga y'u Rwanda asaga miliyari 102, ni ukuvuga miliyoni 100 z'amadolari ya Amerika.